kwabagaho mu buzima bugoye ndimwe inzara yaranyishe imaze kunyica tujya gusengera mu ishyamba bita nyiramwana kibagabaga hariye kuri umusozi wa nyiramwana rero na gasozi karekare kare hagati y'abakire bahatuye ndangije mfata amababi y'inturusu mbwira madamu wanjye ni tuyasengere niba imana igifata ibintu bikareme bitariho bikabaho tuyasengere tumaze kuyasengera turategereza nyuma y'iminsi itatu nibwo imana yakoresheje umuntu ibihumbi 400 reka tuba asuze cyane kandi twongere tubaye ikaze nshutse bakunzi bacu tubibutsa ko ni kwibendera TV nkuko mumaze kubimenyera mwese tubahamagarira abatumirwa banyuranye abantu muwa mushobora kugira ibintu byinshi cyane mwa akwigiraho umuka amenya nge rero nkuko bisanzwe nitwana kriti ntirushwa nkaba nanone mbahaye ikaze tugiye kwakira umutumirwa wacu w'uyu munsi nkuko mumaze kubimenyera aratangira twibwira tukomeze tugirana ikiganiro ariko turakwibutsa gukora like subscribe ndetse ukaduha n'ubutumwa bwawe hariya hasi nuko umaze kubimenyera hanyuma ibitekerezo byawe ejo bundi nibyo twagenderaho reka rero twakira umutumirwa wacu uyu munsi tudatinze atangira twibwira ikaze kwibendera TV muraho nitwa nzabaho imana Eric abantu umuvuga butumwa bwiza icyo nshaka kubagezaho mbese inkuru nziza yo kwihangana yo mu buryo bw'Imana Eric utari wageraho ngaho Eric se ni umusore ni urubyiruko ni umupapa reka tubanze tugeraho ngaho oya ndo umupapa ndubatse mfite umudamu umwe n'umwana umwe nundi dutegereje yes nundi dutegereje kubera ko imana yagize neza arabikoze mukaba mubarizwa hehe rero mutuye hehe musengera hagana hehe we ntuye mu ahantu bita Masizi nibwo nyihagera nimutse mbese mvuye ahantu bita Kicukiro ahantu bita Karembure ariko nza gutura Masizi aho Masizi rero niho mbaye nshumbitse mu iminsi hari n'umwana wanjye na madamu mbese nka ndi umukozi w'Imana ndi umuvuga butumwa ndashaka kubabwira rero ku kintu cyo bita kwihangana gato cyane uri kutubwira ngo uri umuvuga butumwa se no muvuga butumwa muri hetorero ese ni bene babandi bagenda bavuga ubutumwa hano hanze tumenyereye cyane mu rusengero oya mu itoro ryitwa Maranata ariko nkaba ndi umuvuga butumwa waho no mu yandi matorero iyo twibifuje ko njya kubigisha barahamagara barantumira mbese ubwo rero urwo rugendo rw'Imana narubayemo ndubamo bansohora mu nzu ndubamo ntagira ibyo kurya ntagira n'ibyo kunywa ariko mfite n'ikigeragezo cyo kutabyara imyaka 13 mu rwo rugendo narubayemo nihanganye senga mfite cyo bita kwizera noneho rero mbana n'umudamu wanjye bigeze nk'imyaka nk'ingaye nk'irindwi arambwira ati wapi ntabwo ushobora kubura umugabo wanjye ubwo aho hari nko mu myaka y'igihe cye kuko abantu baba bashaka kumenya igihe mwabaniye niba mwarakoze ubukwe hashize imyaka ingahe ubwo nta bukwe twari twakora kuko ntabwo twari twabona ubushobozi ariko umwuko kudakora ubukwe mudamu wanjye ndamukunda ubwo imyaka amaze mu myaka irindwi nibwo bambwiye ngo mbese madamu yambwiye atari ko ubu ngubu uri umugabo wanjye cyangwa ntago uri umugabo wanjye ibyo ndimo mbivuyemo aragenda amara amezi atanu akimara kumera amezi atanu ibyo byabaye mu wuhe mwaka Eric ntago umwaka mwibuka neza ariko amaze amezi atanu ndasenga mbaza Imana avuga se Imana
kuwambwiye ko umudamu wanjye ari wowe wampuje nawe bimeze gute arantaye aragiye kandi aragiye nkimukunda none se mana bigenze gute ndasenga ubwo hokanye ntago imana yise ibone igisubizo cyanjye oya nategereje nyuma y'iminsi igera muri 3 nibwo umukobwa nakundanaga muko hari umukobwa warurangije muri kiye muri kaminuza yakiye yarangije arambwiye ati mbese ndumva nago kunzi ndashaka kutubana ndamubwiye ariko mfite umudamu nashatse nubwo tutakibana ku buryo dushobora kuba twaratandukanye ariko umudamu arahari ndangije mbese turatandukana aragenda ajya gusenga hana agiye gusenga hana Imana iramubwira ngo ugende ubwire wa mugora mugabo wiringanizaho umubwire ababarire akimara kumbwira ngo nimbabarire ntekereza uburyo umudamu yantaye yantekereza uburyo twabanye ntekereza uburyo nsize mbese bitekerezaho ariko nyimara kubitekerezaho nangana bitekereje umwanya munini naravuze reka mubabarire nyine nyimara kumubabarira nari ndangiza amasengesho y'iminsi ibiri ngiye kumva numva telefone hashize nk'iminsi ibiri irampamagaye nyine ngiye kureba nsanga ari wa mudamu wanjye nahoranye nawe noneho numva ndishimye harambaza ati se uraho nturaho ko nshaka kugaruka mu rugo ntese wantaye utandeba ni uzaze nicyo koze ndagukunda cyane kuko nagukunze kuri umwana w'imfubyi mbese numva nkukunze n'ubu ndacyagukunze ntushobora kugaruka nkagushakira akazi ntariko kubana nawe ntibyashoboka kongera kubana nawe ntibyashoboka n'umuntu wantaye ntago byakunda ariko ubwo nagira ngo numve ko hakiri urukundo arambwa toya ndashaka ko ngaruka Imana ikazadusubiriza hamwe mbese Imana kuyikurikira bigusaba kwizera bikagusaba kwihangana bikagusaba kurindira kurindira ko kugerekaho urukundo mbese miyo nzira twari turimo nubwo twari twatanye mbese mu mezi 5 hari hakirimo urukundo hari hakirimo ubushake bwo kumva mbese mugenzi wanjye mukunze mbese numva mushaka kutubana noneho muri icyo gihe kimeza gityo harimo gusohorwa mu nzu harimo kubura ibyo kurya harimo kubura icyo kunywa harimo mbese ibintu byose ibigeragezo byose byari bihari ariko ibyo bigeragezo bihari ntago byaduciye intege twarakomezanyije nibwo ubwo ngubwo mbese twongeye turayongeye agaruka amaze kugaruka ageze mu rugo asanga ama mu nzu ya shamburete itagira idirishya noneho asanze nyibamo yaravuye iwabo nyaruguru za kibeho afite amafaranga 50,000 noneho turyamye nijoro arambwiye ati ariko ko ndeba inzu itarimo idirishya nta handi wakura inzu ya make ndamubwira ngo nikanjye gushaka indi nzu noneho ngiye gushaka indi nzu ya shambureta ariko iriho urugi iriho n'amadirishya noneho nyimara kuyishaka kubera ko ubuzima twari turimo mu ibyo 50,000 ntabwo twari kubitanga byose twahise dufata amafaranga make y'15,000 tubyishyura ya nzu tubonye turagenda tuyibamo tumazemo ukwezi baraje badusohora hanze twabuze ubwishyu banse wari 11 za mu gitondo bafata ibintu byanjye bajugunya mu rugo bakimara kubijugunya mu rugo ndagiye mfukama muri dushe ninjinjira muri dushe twakarabiragamo ndavuga ngo mana ndagushimiye ntariko wongere utegeke mbashe kubona aho kuba ubwo sinzi umuntu umwe nahamagaye ndamusuhuza amaze kumusuhuza arambwira ati se uraho ndaho none se amakuru yawe nterega nta makuru ntibundi hanze mbanjugunye hanze ni hanze y'igihugu se cyangwa ni
nibyagenze gute nibansoye mu nzu mbese bimeze nabi harangije arambwa ati rero reka nze ndebe ikintu nagufasha hanyohereza mu buyobozi bwa Kimironko akimara kunyohereza mu murenge wa Kimironko ati reka tukwishyurira amezi abiri nyuma yayo meza abiri numvaga mbese nta kindi kizandengera ariko kubera ijambo Imana yavuze ku itazankoza isoni yakomeje ihagararanye nanjye ikomeza igendana nanjye ya meza arangiye Imana icumbikira mu nzu kibagabaga ntishyura amezi atandatu ya nzu hahitazamo icyumba cy'amasengesho abantu bose bahita bavuga ngo duha ni kwa pasiteri hariya ni ku mukozi w'Imana ariko inyuma hahita havuga ikigeragezo nanone baraza bansohora mu nzu ari ku manywa saa sita bakimara kunsohora mu nzu saa sita nari maze guhisha agahunga maze guhisha n'imboga mbese nagejeje ko madamu wanjye arya nanjye tukarya mbese tukaruhuka mbese kwa ayo manywa twiruhukira mu rugo tukaba turi mu rugo ariko tumaze kurya bamaze gusohora ibintu hanze Madame ati ahafata inomero y'umuntu umwe w'umukozi w'Imana amubaza ati aro niko bansohoye mu nzu nkaba mbese binyobeye mbigenze gute naze kwambikira ibintu ati nange ibyanjye na buzaho mbibika none wakivuga ngo yanabuze ibyanjye aho mbibika none namubwira nti reka madamu reka nkubwire reka dusase hano mu iki kigarama nitumara gusase mu iki kigarama dutegereza Imana dusese mu cyo kigarama hari hafi ya kaburimbo hariya iruhande rw'abadive aho ngaho twavuye mbese yabana hari izina ryacu ryo wa mugabo wasohoye mu nzu agasasa ku kigarama Imana ikamutabara saa yine za nijoro noneho mwayo ubwo turahiza dusasa tumaze gusasa aca umudamu umupasiteri arangije arahaca ati ariko se hari ahantu habaye iki ati ni wa mukozi w'Imana wasohoye mu nzu amaze kuvata ni wa mukozi w'Imana wasohoye mu nzu arigendera akimara kugera mu rugo ageze mu rugo abura amahoro akimara kubura amahoro mbese ni Imana yamubuzaga amahoro arambwira ati atuma umwana w'umukozi we aramubwira ati genda ubwirire uriya mukozi w'Imana genda ubwirire uriya mukozi w'Imana ze mucumbikire akimara kumbwira ngo nigende ubwire uriya mukozi w'Imana akimara kubwira uwo mukozi ati genda ubwire uriya mukozi w'Imana ze mucumbikire ubwo nibwo ahise uwo mukozi we araza arambwira ati ndashaka kubafasha guterura ibintu mabuje abadutumye ngo muze mube mucumbitse iwacu turagenda tumaze kugenda twacumbika igihe cy'iminsi itatu tumaze kwacumbika igihe cy'iminsi itatu nyuma nibwo twahavuye Imana itugirira neza dukodesha ahandi tumaze gukodesha ahandi turahabaye ariko ubwo tuhabaye dufite ikigeragezo cyo kutabyara imyaka 13 nyuma y'imyaka 13 nibwo Imana yakoze igitangaza iduha umwana w'umuhungu ubusigaye nitwa Papa Karewu ubwo Papa Karewu yaravutse ubu turimo turabyara n'indi inda ya kabiri yindi Imana yavuzeho numva mu kwezi kwa cumi dushobora kongera kubyara undi mwana kuko isezerano ryarasohoye nkawambabwira ngo rero kwihangana ugerekaho kwizera kwizera ukagerekaho gusenga ibyo byose ni ibyo twagiye ducamo iyo wihanganye ubona ibyiza biva ku Mana kandi ikintu mushishikariza abantu bose bashakanye ni ukugira urukundo rurimo imbaraga kugira urukundo ugakunda mugenzi wawe niwe mumaze imyaka ibiri mutari mwabyara ni mwizere ko mu myaka nk'itatu muzabyara cyangwa se mu myaka nk'ine muzabyara
kandi urukundo niba umudamu wawe waravuga muri alimentation y'umutani umugati w'igihumbi witangira kumanura ngo ugende uze no mukati imikati 2200 oya yakomeza urukundo niba imana yaba hezagiye mufite uburyo mbese nidukunda abo twashatse dushobora kuzagira ku kintu kizima imana izatugeza ahantu umugambi wayo yateganyije kuje kutwo tugera izatugezaho ariko abatwumva bakeneye kumva basangiza neza ubuzima wa rubanyamo n'umugore wawe ubuzima nari mbayemo bw'umudamu wanje hari bari mu buzima bwo kubwirirwa byari ubuzima bwo gusohorwa mu nzu mbese bansohoraga buri munsi mu nzu bakanjugunya hanze ariko nkakomeza nkasenga nkakomeza nkizera Imana ubu rero nge ndashima Imana ko batakibasha kunsohora mu nzu Imana igenda ishyira ntago ufite akazi maze imyaka 7 rwose nafite akazi ariko sinyamura ubwishyu bw'inzu Imana ica inzira aho zitari nangiza nkabona ubwishyu bw'inzu kandi uwo mudamu turacyabana turacyakundana urukundo rero ruruta byose urukundo rero rubamo kwihangana urukundo rero rubamo mbese kwizera ko iby'Imana yakubwiye no kubikora izabikora iki Imana ishaka rero ni ugutungana muri yo kandi Imana ikaba ifite icyo yavuganye nawe ntago tuvuze ngo ingumba zose zizabyara oya ahubwo iki Imana yavuze ku buzima bwawe icyo ngicyo niba waragiye gusengera mu bihuru niba wagiye gusengera mu senye Imana ikakubwira ngo umwana wanjye nzaguha umwana ugategereza bigusaba gutegereza ufite urukundo ukihangana uzagira ku cy'Imana yavuze abadukurikiye rero kugira ngo tubibutse aya wamaze mwamaze imyaka ingahe imyaka 13 mutari mwabyara tutari twabyara mu myaka 13 mwigeze mujya kwa muganga ngo babarebere ikibazo twagiye kwa muganga tugezeyo nari mfite umuvandimwe wita docteur Mitode Nobleza kicukiro hariya niwe nyiriya Nobleza harangije arambwira ati umva rero wa mwana we ndabona utinze kubyara ushobora kuba ufite ikibazo uzaze tukurebere yakorera ku bitaro bya Kibagabaga tugiyeyo aradupima amaze kudupima aratubwira ati mutegereze Imana ariko muko gutegereza Imana twari twihanganye twari tugifite gusenga twari tugifite kuzura umwuka wera twari tugifite mbese inzira z'igisiyoni bene data rero ushobora kuba washatse ukamara amezi abiri kamara umwaka ukagira ngo ntago biza mbese uzabyara cyangwa no mu bundi buzima busanzwe kwibaza ko ubuzima butazahinduka ubuzima iyo ugomeje gusenga Imana irahindura ubuzima ihindura ubuzima pe hi Imana ihindura ubuzima mbese watubwiye haraho bigeze kutubwira ko umugore yaje kugera aho aragucika yaragiye avuga yuko yenda ari wowe ufite ikibazo cyo kutabyara umudamu yaravuze ati ngewe sinshobora kwihanganira ugire kutabyara ugire kuba mu bukode basohora mu nzu yenda gatoya tugende gakeya yagiye ikibazo yavugaga ko ari wowe ugifite mbese ubwo ikibazo yavuga ko ari ngewe ugifite kandi ukagira n'ibibazo bindi nibyo bibazo bindi byo mu buzima busanzwe hanyuma rero ubwo mukomeza kugenda mwabagaho gute twagabagaho mu buzima twabagaho mu buzima bugoye ndimwe inzara yaranyishe imaze kunyica tujya gusengera mu ishyamba bita Nyiramwana Kibagabaga hariye kuri umusozi wa Nyiramwana rero ni agasozi karekare kare hagati y'abakire bahatuye ndangije mfata amababi y'inturusu mbwira madamu wanjye nituyasengere niba Imana igifata ibintu ikareme bitariho bikabaho tuyasengere tumaze kuyasengera turategereza nyuma y'iminsi 3 nibwo Imana yakoresheje umuntu ibihumbi 400 amaze kuba ibihumbi 400 nagiye nashinga butike ahantu bita Indera ndavuga ntubwo birakemutse mbaye umukire birarangiye aho turaje mu kanya tugaruke twongere tuhagere haraho atubwiye ko umugore yigeze kugendera gusiga amaza kuguhamagara ati ndashaka kongera kugaruka aho mwagiye gusenga mugasengera ibyo bibabi ni hagati cyangwa n'imbere oya bwo n'imbere n'imbere muri imbere turi ya muri yasitorago yo kutabyara yo gusohorwa mu nzu aho ngaho
hanyuma rero umuntu abaguhaye amafaranga ubugiye ushinga butike ampa ibihumbi 400 ibihumbi 400 nimaze kubibona ndavuga ndakize birarangiye ariko nari nkiri mu ishuri ry'Imana njya gukorera ahantu bita Indera ngezeyo ibyo 400 byamaze ngira ngo amezane ndahomba maze guhomba ubuzima bukomeje kuba ubuzima mugomeje kuba ubuzima tukomeza dusenga mudamu ntiyongeye kuna arambwa ati byari byo byose hari kimana yavuze turagomeza turasenga ye noneho bigira naho tubona na miliyoni n'igice miliyoni n'igice tuyibonye nabwo dushinga butiki ubwo mwayibonye mu buhe buryo imana yakoresheje muramu wanjye bari bagurishije isambu aravuga ati rero muramu wanjye dore imyaka wati mwategereje kubona urubyaro akanaga fanta mbahaye mugende murebe cyo mwagakoresha abadukubise miliyoni n'igice naravuga kuva nibo mbonye miliyoni n'igice ndarakize birarangiye ntiye ntago nzongeye kuba mu buzima bubi ariko umuteguro w'Imana ntago ubuzi gusa Imana ibivuze ati nzakugirira neza iyo uvuze ngo nzakugirira neza rero ukiri mu ishuri Imana ikatukora igitangaza kimwe aba ngo birakemutse ntago biba bikemutse amashuri y'Imana ni menshi ariko iki Imana idusaba ni ukwihangana tukakomeza tubinyangamugayo ayo mafaranga miliyoni rero mwakoresheje gute kugira ngo twahise dukongera gutangiza butiki tumaze kuyitangiza tuyisatangiza ahantu bita imasoro imasoro hariya kuri universite bita auka tugezeyo dutangira gucuruza bitangira mbese ubwo nkajya ndangura umufuka w'amakara narangiza bankangura nk'utudobo nka tubiri narangura igitoki bakagura nk'ibiro nka bibiri ibindi byose ntihagire igikorwaho nkajya ngenda nirira nkavuga nti ejo abakiriya bazaza ejo hakaza umukiriya umwe ejo bundi hakaza babiri uko nabitekereza ko ngiye gutera imbere siko byagenze ariko nubwo ntateye imbere cyane mu by'umubiri mu by'umwuka nari impagaze neza mu by'umwuka nari umuntu akizera mu by'umwuka ndakihangana nta muntu wari wambwira ati wowe kanaka wanyibye igitoki nta muntu wari wambwira ati wowe kanaka wanyibye ibirayi cyangwa se wabigenje gutya nagomeje kubinyangamugayo n'ubu rero ndacyari inyangamugayo bene data niba mushaka kugira ngo Imana mugire mbese mugire urukundo rw'Imana bigusaba guca bugufiya bikagusaba kwihangana bikagusaba kwizera kwizera ukagereka ko gusenga ariko mukagira urukundo kuko urukundo ni rwo ruranga abantu b'Imana mubwo buzima rero nabagamo umpaye 500 nahitaga telefone na madamu wanjye hamubwiye ni mada umva igitangaza kiraturitse ubonye iki se nishe nimbonye 500 turi buhaye ati imana ishimwe we imana ishimwe umpaye bibiri urabizi ko uyu muntu ari mu bushomeri udafite akazi hari igihe imana ikoresha umuntu akagwa ati ariko ufite ibihumbi bibiri wakugura agafanta ntago uzagenda uri umugabo wubatse ngo ugende ujye muri restora urya amasambusa unywe fanta uvuge ati birakemutse oya uhita ugenda ukaguramo imvange ukaguramo udukara tw'ijana ukagura udushyimbo twa mitiyu waba uri umuntu uzi ko madamu wakunda imineke ukagenda ukayigura mbese ubuzima bugakomeza muri uru rugendo rero bigusaba kwizera bikagusaba kwihangana bikagusaba gusenga kandi gusenga gutuma umugambi w'Imana ubashe kugerwaho ariko gusenga Imana ivuga ni ugusenga wihana ni ugusenga uva mu bidatunganye hari byinshi kera twabagamo kera ngiyewe ntari nabyara najyaga mu bapfumu ubwo mu bapfumu najyagamo nishakira ubukire oya ntumbwire ngo natinze kubyara oya nishakiraga ubukire najyaga mu bapfumu najyaga aho abantu bitazabumbogo ntari nabyara nkagiye nambwiye umudamu wanjye ko ngiye gusura umuntu ariko noneho Imana iza gusura umudamu wanjye iramubwira ati bwira uriya mugabo wawe ahinduke niba ashaka kunkorera niba ashaka kunkora koko ahinduka ahindutse nyimara kugera mu rugo mw'iryo jambo nahise agira gute nshya impindu imishyitsi
mpinda umushitsi ndavuga se mana imana yamenye ko nagiye mu bapfumu imana yamenye ko nakizera mbese imana yadusaba ngo twizere mbese twe kubangikanya imana n'izindi imana ndenda kukubura ngo mwene data rero haracyariho ibyiringiro ku giti cyatemwa cyarangiza kikongera kigashebuka hari ahitwaga kwa papa mbyirire niko banyitaga nguriya mugaba afite amavuta y'imana ngo ariko ni papa mbyirire ubu nitwa papa karewe uwo mwana yaravutse ubu yujuje imyaka ibiri n'igice mu kwezi kwa cumi za yujuje imyaka itatu ndenda kukubwira ngo rero muri Yesu yo duhagazemo neza ibidashobokera abana b'abantu ku mana birashoboka aba ibidashobokera abana b'abantu ku mana birashoboka ubwo rero ibidashobokera abana b'abantu ku mana birashoboka nubwo washatse ukabutabyara ihangane waba uri umugabo waba uri umudamu ihangane kandi mugire urukundo rurambye ngaho tangize neza ukuntu byagenze kugira ngo umubyare byaje gute kugira ngo tubyare rero hari ijambo Imana yaravuze iratubwira ati bana banjye ntago muzashyingurwa na ikara nukuri kuva mwarankoreye mukankorera umurimo neza nzabaha umwana kandi uwo mwana nimumara kumubyara muzamwite karebu uwo mwana karebu rero niwe wavutse nabyo umwana w'isezerano nasezeranyijwe n'Imana nuwo ngiye kubyara ubu ngubu mu kwezi kugiye kuza ni uw'isezerano ariko ndakukubwira kwihangana twamubyaye mu umwaka wuhera imyaka ibiri n'igice ni imyaka ibiri n'igice nibwo tuvuye mu icyo kigeragezo mudamu wanjye turabanye neza nubwo ubuzima bumwe ntibwari bwahinduka ikigeragezo cyo kutabyara nicyo cyahavuye ariko icy'inzara cyo kiracyahari icy'ubukode kiracyahari ariko nta ubwira undi ngo biracitse turakizera turacyari muri kwa kwizera kandi rwose ndakubwiye ngo maze kubyara uwo mwana ntabwo ubuzima bukiri bubi nk'uko mbere bwari bumeze imana igenda ikora gahunda zayo nta muntu ukisohora mu nzu ngo ibintu babijugunye hanze ukwezi kujya kugenda imana yashatse igitambo apana byo kuvuga ngo wenda ngo hari umuntu ngiye kubwira ngo munyabura tabara oya imana igenda yishakira igitambo kandi ndacyakomeza kwizera imana mugire ikintu bita urukundo rwo gukunda abagore banyu kandi mugire ikintu bita urukundo rwo gukunda igihugu numara gukunda igihugu urumva ugakunda igihugu imana izaguha umugisha numara gukunda uwo mwashakanye nimurare muryana nimurare mutemagurana nimurare mukubitana inshyi nimurare mukubitana amakofe imana izamanuka mu rugo rwanyu ibaha umugisha ariko haraho tubwe ko ugeze kujya mu bapfumu aho waje kuvamo aho nagiye mu bapfumu rero imana nagiye mbeshya umudamu wanjye ndamubwira nti rero nagiye gusura abantu na ubwo ngeze mu rugo nsanga imana yamwongoreye iramubwira ngo ubwire uwo mugabo wawe ngo niba akeza abami babiri niba ashaka kunkorera ahinduke guhera uwo munsi nyumva iryo jambo nahise mpinduka abapfumu mbavamo mbavuyemo ndabareka pe ariko ubundi najyagayo ku wa gatandatu igihe abandi bagiye gusenganya nigiraga mu bapfumu nkagenda ariko ntafite intumbero yo kuvuga ngo ndashaka umwana njyewe nishakiraga ubukire ariko ubwo bukire nari wumva ko nari mu nzira z'ubuyobe maze guhindukira maze kureka ibyo byiyumviro byanjye nibwiraga ko ngiye mu bapfumu nabona ubukire mbese nkaba umuntu uryoshye nkaba umugabo ufite amafaranga maze guhindukira nahise mbona imana nibwo nahise nakira icyo gitangaza cy'umwana mu myaka cumi n'itatu mbese iyi mana iradusaba ngo tugire ibyo tureka tugire ibyo dusingira yavuze ubwo bukene rero njyewe nabanje kuba umukristo usanzwe mba mu rusengero urwo rusengero nabagamo rero nabaga mu rusengero rwitwa inkuge y'amahoro rwabaga kibagabaga ariko ndi umukristo usanzwe
none ubwo uko nari numwe mu Kristo usanzwe Imana yampaga amasezerano uko ngiye gusenga Imana ikamera umwana wanjye uzankorera yamara kumbwira ngo uzankorera ngiye nkibaza se Imana nzayikorera iki koko ndangije rimwe ndi mu rusengero Imana irambwira intuma w'umudamu yewe umudamu usuzuguritse cyane mbese kubisi yagaragara nk'usuzuguritse arambwira ati rero Imana yakuntumyeho nikagira inkuru rero yakuntumyeho iki yambwiye ngo nkubwire ngo ugure bibiliya ngwije kugukoresha ubwo nari imaze imyaka 7 ndi mu gakiza ariko ntari nabatizwa ariko nkakunda gusenga nkakunda gutanga gutangura byumva ibyari byo mbese nkasenga ngira n'urukundo noneho mu iyo myaka nari imaze najyaga mu rusengero ngiye nko gusenga nkaca nk'ahantu kuri butike namara guca kuri butike nkagura biswi madame atese kuguze biswi narega hari giye wahura n'abana mu rusengero batamira uruhande rwawe ukafata amakabiswi kakamuha tubayeho mu bwo buzima ubwo tubayeho mu bwo buzima bwo kutabyara ariko nkagira urukundo Imana ikambwira mwana wanjye nzaguha umwana mbese mbayeho mu bwo buzima ubwo buzima igihe kiragera Imana iha mudamu gutwita ariko Imana imaze kuha madamu gutwita ntago yabyakire ntago yamenye ko igitangaza cy'Imana cyinjiye cyo gutwita atwite yabyise mibe zo mu bukene aravuga ati iyi ni mibe kabisa yamfasheho mu bukene ni ya mibereho mibi yo kurya nabi yo kutagira ikintu cyo kurya noneho ndamubwira nti nyamara rero wasanga Imana yakoze igitangaza ndangije nje kumushakira imiti iyo kumbiye kunywa ya mibe hari akicukiro niho twari dutuye ahantu bita ikaremburi noneho ngiye kugura imiti santire umukobwa acuzaga imiti ivura mibe ndamubwira nti rero nje kugura imiti ya madamu wanjye atari ku iyo miti rero utura nubwo tuguhaye ntago ujye unywa umudamu utwite ntiwishinyagurira wa mukobwa we nigenda rwose winshinyagurira neza yagize igitangazo cyagera iwanjye ubwo umukobwa araseka ndamubwira nti winshinyagurira rwose ngenda mu nzira n'amaguru ijwi rirambwira ati genda ugura igipimo ijwi rimaze kumbwira icyo ngenda ugura icyo gipimo mpita ndyumvira nangije nagenda kigura nkigura muri farumasi 500 n'iyo farumasi naguzemo icyo gipimo haracyahari naho naguze uwo muti we wa mibe naho haracyahari uwo muti rero bari bamwe ko umwebwe n'umudamu udatwite nahise mwihorera namubwira nti uburetse kuwunywa mbanze gupime ati sura mpima uri dogiteri kuri dogiteri w'iby'umwuka uri dogiteri w'iby'umubiri ndangije ndaseka cyane namuseka ndangije ndamubwira nti mu gitondo inkari rubwi ihagarike bwa mbere zishyushye uze kuzihagarika mu gikombe kizima cyoze ndangije fata cya gipimo gishoramo hiyandikamo agakoni ka mbere ngiye kubona umuntu ahanditsemo aka kabiri mpita apfukama navuga ngo ndagushima mana ntikugiye kuduha umwana madamu arambwira ati uri umusazi ibyo ngibyo bikuye hehe noneho kubera ko we yari yaratakaje ibyiringiro naramukomezaga nkamubwira nti nubwo tutari twabyaye ko tugiye kuzabyara noneho naryama nkabona Imana inzeniye amafoto mu maso yanjye iyo umwana wanjye ngiye kubyara nkabona ngiye kubyara umwana muremure cyane uwo mwana muremure rero ureshya nanjye niwe wavutse bamwita karebo ubwo tubaye aho ngaho kubyara kwanjye nabyaye mfite 2500 ibyo 2500 nari mvuye ahantu mu ivugabutumwa mu itorero rimwe kimironko ariko Imana irambwira ngo mwana wanjye ntabwo nzagukoza isoni nzabana nawe mudamu agiye kubyara nzabana nawe avuyeyo mbese ibyo byiringiro nibyo nari mfite noneho tugiye kubyara inda yafashe umudamu wanjye nk'igihe cya saa 2 saa 4 z'ijoro imufata afite bya 2500
ndangije ubona nimpishije icyayi cy'amata mpishije n'agafriti mvuga ngo reka umudamu mbese arakuriwe mbese afite imbaraga nkeya reka mugaburire ndiramufata ikimara kumufata arambwa atiwe kubera ko ntago yarazi ko kubyara bibaho ntago yarakibyi ntago yarakibizi nakibimenya ntise ko mbone bihindutse ntise bigenze gute ati ndabona bimeze nabi namubwira nti igihe cyo kubyara cyageze atari kuri umusazi ni igihe cyo kubyara cyageze yewe kubera ko imana yari yambwiye kutanko zisoni nagiye ngera ku muhanda ubwo nahise muzamurana n'intu y'abantu bitenye gatovu tujya ku muhanda tukimara kugera ku muhanda tujya iruhande rw'igipangu cy'umuntu arahananirirwa akimara kuhananirirwa imana ikuru umuntu mu gipangu umugabo n'umugore arangije ageze imbere yacu wumva imvugo y'imana ngo ariko ngo sheri ngo imana yabaraduhere cy'amafaranga ngo uyu mudamu abyari imbere y'igipangu cyacu koko ngo itugenuzane imodoka ujyana umubyeyi kwa muganga nagenda ndeba ivatiri nziza ye urumva sinitaye ko mfite 2500 ahubwo nitaye ku cy'imana yavuze nagenda nzana ivatiri nziza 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 kabisa n'uwo mugabo wadutwaye ubu ngubu ari Kimironko niho acururiza nagenda ntise iyo vatiri yawe ko mfite umudamu ugiye kubyara uraduca ngahe ati ndabaca 5 ndayizana nza nyigangamye ngezemo hahandi wa mudamu ari n'umugabo we ati mushyire mu modoka mugende turagenda tugeze Kibagabaga igihe cya 2 za mu gitondo nibwo twari tubyaye indi modoka nayiparitse kandi njyewe nta n'igikurudumu papa yapfuye nta n'igikurudumu afite se ko yari umukire ariko akaba yarambyaye mu buryo bw'umwana wo hanze wa babandi twitwaga ngo bajyaga bita ngo ni ibinyendaro nibwo buryo navutsemo ariko Imana ikajya imbwira ngo umwana wanjye nzagukoresha kabisa mfite umugambi ku buzima bwawe uzabyara umwana w'amateka uzabyara umwana ufite igikundiro umwana niwe wavutse ndenda kukubwira ngo rero nta hantu Imana itagukura nta naho itakugeza mwebwe mwizirike ku Mana gusa musenye kandi mufite urukundo Imana izahindura amateka ku buzima bwanyu nkaba nitwa nzabaho Imana Eric umudamu bamwita musabye Imana Farida utwagira ku musozo rero ubwo rero ndakubwiye ngo n'ibindi nubwo wenda bitari byaba ngo bitari byakoreka ariko nibyo nabyimanije kuzabikora ndacyafite ibyiringiro wenda ubuzima ntibwari bw'ababwiza 100% ariko ndakukubwira ngo nagiye mbona Imana mu buryo butandukanye ntago Imana yigeze ikoze umuntu isoni umuntu wayo Imana rero yo mu ijuru ikomeze kubarinda kandi ikomeze kubaha umugisha kandi mukomeze kwiringira ko umwami Yesu azakora ibitangaza ku buzima bwanyu kuko haracyari ibyiringiro ku giti cyatemwa cyarangiza kikongera kigashibuka kikagira amababi y'ibitontome kandi mu sinzi buriya niba mwari mwashaka ariko nushaka ujye ugira umutima wo kwihangana no kwizera kwizera kuzazana byinshi ku Mana Imana ibahe umugisha cyane nomero zanjye rero ni 07 788 5843 nizo nomero mwamboneraho mwongeye kunyenera Imana ibahe umugisha